murakaza neza bakunze guteka. Amazina yanjye nitwa Claire Mbabazi, channel yitwa Cook with Claire Mbabazi. Kuri iyi channel tubagezaho uburyo butandukanye bw'ibyo kurya, ya ibyo kurya byo mu Rwanda, ya ibyo kurya by'amahanga, ubundi tukabiteka, tukabereka ukuntu tubiteka, tukazana koza kubitestinga. Uyu munsi nabateguriye kubatekera ubugari bw'imyumbati. Umaze iminsi muri benshi mutubwira ngo Claire mwaza dutekeye ubugari, nagiye nkora ama video menshi atandukanye ngatestingisha ubugari atari kuzatwereka ukuntu cumba ubugari. Niyo mpamvu uyu munsi nahisemo kubera ukuntu nsonga ubugari, sinzi niba uko mbikora ariko nawe ubikora. Reka rero nkwerekeye ibintu tuba dukeneye ni ibintu bibiri gusa, n'amazi n'ifu n'umwuko. Turakoresha 1/2 cy'ubugari, n'ikindi kiro ariko ndaza gukoresha 1/2. Mbere yo gusonga urabanza ukadahanura amazi, ugafata amazi ukayashyira ku ruhande kugira ngo nuza gukenera kongeramo uze kuza kongeramo. Ngenda bikora mu buryo bwanjye nuko ngiye mbikora. Tureka amazi abire ubundi dusonga. Ngenda abona amazi yahiye. Ubundi amazi y'ubugari nta mpamvu zo gupima. Ngiye nteka menshi nkagenda nongeramo, ndabibabwira mu buryo bwanjye ukuntu ngiye mbikora. Iyo amazi amaze kubira ikintu kudahanura akaniko kagiye kumfasha kudahanura, ariko ndibusukemo amazi ikintu cyo cyose wagikoresha. Ikindi none yashaka kubabwira, nimukajya mubiza amazi y'ubugari ngabire cyane. Iyo abize cyane buratema, akimara kubira uhita uyakuraho, bitangira ugasiteka. Ubona nsigaje make ashoboka. None ngiye gutangira ndashiramo ifu. Agafu gakeya kurusha ko buba bukomeyemo, ariko bidakomeye cyane. Noneho hari akandi gatrike ngiye njya nkora bigasinziriye ariko mu bugenda ntabwo bwari bw'inyumbati ngiye buhira hejuru. Kereka akawunga bushyira hasi ngasonga nkaza kongera kuza kubusubizaho. Nguko nakoze iwacu tubigenza, sinzi ukuntu iwanyu mubigenza. Shaka agatebe ko hasi ngewe ukuntu bigenza. Ubundi kera yakwicara ku kintu agasonga bugari, ariko agasanga bugari nako muri Kigali ntabwo ari bwose ufite agasanga bugari. Rero ku musonga ubugari ni ubushyira hasi gashaka kamambiri, cyangwa se kwambaye inkweto zifunze za surprise zifite kabucu munsi, ubundi warangiza ugasonga. Ubugari kurya urumva uburyo umenya gashoboka ko ubugari bumeze neza, ni nabwo bunoga. Mama yajyaga ambwira ko gutya ubikora ubugari kugira ngo ubugari bunoge. Nta muntu ushaka kurya ubugari burimo amapfundo neza. Ibi ngibi ubikora hagati y'iminota ni nk'ibiri cyangwa 3. Bwahiye nabubumbye neza nk'uko ubibona. Umusigaye kureka ngo umusubizaho kugira gusa ngo buze kuza komoka mu isafuriya binyoroheye. Niyo mpamvu yabyo. Kubera ko nagira plastique, ufata rushe ukagira gutya, ukoza muri ya mazi meza bize wadahanuye ukabubumbisha. Hari n'abumbisha igikombe cya plastique nacyo kirabubumba neza kuko ushaka ubugari nyine bubumbye neza. Ubundi nuko Claire asonga ubugari. Ejo nibuka rwose nzabara agasahani ka plastique ko kwaruza ubugari, kaba ari sawa cyane. Haravuga ngo nzanza.
byahiye birasa neza cyane. Ubugari n'inyama ni mwa. Ukunde ko ubugari mbone mujye muri comment mumbwire nihe ntandukanye n'ubwo musanzwe mubigenza. Ngiye nuko nakuze mbikora nuko mbikora buri gihe kose iyo ntetse ubugari. Reka maze nshimire Imana yemeye ko mbasha kubona ibyo kurya uyu munsi ubundi testing twumva uko bwacu bimeze ndetse n'ubugari bwacu. Okay, yakaraye meze neza mvunaga ameze gutya kugira ngo koraho. Let's test. Iryoshye cyane. Ubugari bundi n'isosi urabona ukuntu kubera ko isosi bifashe buza nyine isosi za kubugari neza. Abantu barisha ubugari kanya mufite ikibazo rwose. Urabona ukuntu zahiye neza zoroshye. Wow. Reka tubashimire abakunzi ba Claire Mbabazi, twizere ko mwabonye ukuntu ushobora guteka ubugari bari mu rugo biroroshye cyane. Ndabakunda cyane, mukomeze mukore like, mukore subscribe. Niba mwakunze izi video cyangwa se mwakunze ko mba nabibateguriye, muzasubire